inshuti turi kumwe muri kano kanya tumaze igihe rero dukorana ku bintu bijyanye n'ibiganiro cyangwa se ku kijyanye hari n'ibyegeranyo tujya dukunda gukora ariko muri kano kanya ndababwira yuko noneho ni ibitangaza kuko tuhora tubashakira ibyiza byinshi cyane kandi bibungura ubumenyi. Muri kano kanya rero tukaba tugiye kureba ku kintu kijyanye n'imikorere y'indege no ku bibuga by'indege. Abantu benshi bajya babona indege mu kirere bakajya babona ibitangaza bakagira ntibiba bakibaza se ni gute indege ishobora kuguruka kandi nta mababa ifite cyangwa se nk'uko babona inyoni zijya ziguruka. Byo ni ibintu abantu benshi bajya bakunda kugeraho ikibazo cyane. Ntago rero biba bigoye cyane, reka mu kanya turaza kubagezaho ikiganiro kijyanye n'ibyo byo ku kibuga cy'indege ndetse n'indege n'ukuntu ndetse ikora, turebe n'ibituma iguruka mbese tuba tugomba kubimenya. Iyi rero ni televiziyo ya philosophy cyangwa se televiziyo igufasha kubona ibintu byose ukabyanaliza ukagira ikintu ubivugaho. Njyewe rero mugiye kubana muri kino kiganiro ni Steven Matovu. Reka rero tumuhe ikaze nawe abibwire. Turi kumwe rero n'uyu muvandimwe, reka atwibwire hanyuma dukomeze ikiganiro. Thank you very much, Philosophy TV. Thank you, Mr. Matovu. Thank you. Thank you very much. Okay. I guess you know what's going on here. We need to open our mind and undertake about our studies and to accumulate our knowledge completely because we're waiting for what's we're waiting for. Here now we assume that we can do it in such quick time, right as well. Here we need to catch up everything and to make it practical. Well, now thank you. So thank you very much. Ni ukuvuga ngo atangiye we aduha inshamake ku kintu kijyanye n'imikorere y'indege. Atangiye avugamo ibintu bijyanye na aircraft cyangwa se airport as operation system, ni gute indege ikora. Abivuze mu nshamake y'Icyongereza, ariko nubwo yaratangiye, reka noneho atwibwire amazina ye bwite hanyuma tubashe gukomeza ikiganiro tuzeranye twese. Murakoze cyane, nitwa Jacques Watunanijwe, nkaba mfite ubunararibonye cyangwa se ubumenyi hambaye ariko bitari by'ikirenga, bitari ku level yo hejuru mu bintu bijyanye na IATA, International Traveling Association, cyangwa se icyo tujya twita Air Transport Association. Ndumva mu by'ukuri ari cyo navugaho. Murakoze cyane rero mu gutangiza kino kiganiro cyangwa se kwinikiza kino kiganiro, twatangira bwana tukubaza ese ku kintu kijyanye n'indege. Ubundi iyo bavuze indege wumva iki? Umuntu yakumva iki umuntu avuze indege? Ese ifite akahe kamaro, ikora ite? Ese yaba amavu n'amavuko yayo, ese yaba yaravumbuwe nka ryari? Watunyuramo muri make indege icyo ari cyo? Indege ubundi iyo tuvuze indege cyangwa se tukavuga ku bijyanye n'icyuma kidasanzwe kigendera mu kirere, aricyo twita aircraft, gitwara abagenzi basaga mu bihumbi 3 cyangwa se bashobora kujya munsi. Ni ukuvuga ngo aircraft ni yo bita flight cyangwa aircraft, air aviation. Hakaba indege igira promoting requires, kabaho icyo bita CAA. Iyo tuvuze CAA twumvamo
magambo ahinnye ariko akaba afite ubusobanuro mu buryo burambuye, ariyo bita Civil Aviation Authority and Organization cyangwa se Civil Aviation Authority has to promote or have to tell pilot about compliance, have to follow. Tukaba ahangaha tuzi neza ko mu byo dufiteho ubumenyi First Flight yagaragaye mu 1993 itariki 17 z'ukwezi kwa 12 nibwo indege ya mbere yagaragaye cyangwa se yatangiye kuguruka First Flight, first aircraft. Date ariko yo muri IATA nyayo iri precise ni has started ni 1945 ni 1945. Murakoze cyane muri aka kanya mumpayeho, ni byinshi ariko turacyaganira turabagezaho byinshi birambuye. Ese nka mbere yo gukomeza wenda ku kintu kijyanye n'indege, abantu benshi bayigiraho amatsiko menshi cyane, ariko noneho umuntu yakwibaza se ni hehe byibura mu mateka haba haragurukirijwe indege bwa mbere, ngo tuvuge ngo wenda hateye imbere cyane mu kijyanye na tekinoloji cyangwa se n'ikoranabuhanga. Ese nk'aho hantu wenda haba haragurukirijwe nk'indege bwa mbere, ese wenda ni iki cyatumye batanga abandi mu kugira ngo bayigurutse? Ubwo nabyo wabitubwiraho mu kijyanye no kuyigurutsa. Umuntu agiye mu mateka ahantu bwa mbere yaba yaragurukiye kugira ngo ibashe kugaragara neza n'ibirimo ikora, hanyuma bitume na ba nyirabyo nabo babasha kubona ko umushinga batangiye nawo urimo ugera ku musozo cyangwa se urimo ugenda neza. Ubwo nabyo wabitubwiraho, hanyuma kaza dukomeza ku kintu kijyanye n'abakozi. Tujya twumva ngo umuntu akora ku kibuga cy'indege, ku kibuga cy'indege. Ese umuntu hanyuma unatuhe ishusho nyirizina y'indege, ese iba ifite vora nk'uko tubona imodoka biba bimeze, hanyuma tubwire se itwarwa n'umushoferi, bigenda bite? Ubundi uduhe ishusho nyirizina y'abakozi ku kibuga cy'indege kuva aho indege ituruka kugeza aho igarukira, itangira transport kugeza kuri end ya transport. Murakoze cyane namwe muri aka kanya muduhaye ko kubagezaho ibijyanye n'ishusho y'indege ndetse n'uburyo ikozemo cyangwa uburyo ishobora kugurukamo. Indege ubundi ni iki cyo twakwita igikoresho kidasanzwe ariko gifite uburyo gikontororwamo. Nicyo cya mbere nabanza kuvugaho. Indege ntabwo twavuga ko igira umushoferi, kuko umushoferi ni ku binyabiziga bigendera hasi nk'uko ibica mu mazi tubonamo abasare, ariko iyo twageze ku ndege bo twita abapilote cyangwa se abatwazi b'ikirere, nabo bita aba pilots in spoken in English, in spoken language. Okay. Indege rero igira ibintu bijyanye na most common type of instruments approach, other approaches using other navigation aid are also used. The very high frequency omnidirectional range, iyo bita VOR approach. The VOR ni igikoresho kimwe gifasha indege cyangwa kumenyekanisha ko iri hafi kugwa cyangwa aircraft down to minimum in the order of the 150 meters sailing and visibility of 2.0 kilometer. Ni bwo buryo bugaragara bufatika ku control towers cyangwa so bakorera ku agence yo bita
control aviation agencies. Nicyo kintu baba bashinzwe kumenya, bakamenya ibyo bikoresho uko byifashe. Igikoresho cya kabiri kigaragaramo nicyo bita no directional beacon, ariyo bita NDB magambo ahinnye, cyangwa se NDB approach. Iyo NDB approach tubivuze muri rw'icyongereza twavuga ko NDB approach or no direction beacons provides minimal camper borders provided by VOR approach similar to VOR, and NDBIS often serves as approach and NOT functions. These minima can be attained in ideal conditions when the transmitters are not very influenced by topographical irregularities. And when we surrounding of the surrounding are free of obstacles. And kuba obstacles yo tuzivuze haba harimo bya bindi bishobora kwitangira bigatuma italandinga neza or to take off. Harimo ibicu, harimo imiyaga myinshi, imiyaga, inyamaswa, udusimba tumwe na tumwe bishobora kugaragara, ibisiga, ibintu byinshi cyane. Hari aho uzabona twifashisha n'ibikoresho biturika ariko bitari intwara, ariko bitanga utunyamaswa kugira ngo tubashe kuguruka. Ibyo ngibyo ni bimwe mu bidufasha. Hakabonekamo n'uburyo bwo kugira ngo ikirere kibashe gukontororwa neza, kuko indege ni kimwe mu bintu biguruka dukurikije amerekezo cyangwa icyerekezo cy'umuyaga, icyo twita wind direction. Ese mbere yo gukomeza tujya twumva ngo impanuka mu muhanda, ukumva ngo imodoka igonze ikintu haba ikibazo nk'iki ngiki. Ese indege ishobora kugira nk'impanuka mu kirere ni iki yagonga? Ese tujya twumva ngo mu kirere habamo imihanda, ese yaba ari byo koko cyangwa? Mu kirere ubundi habamo imihanda, ariko imihanda ntabwo ari imihanda icibwa n'abantu, ni imihanda rusange y'ikirere. Ni ahantu haba harapimwe mu buryo bugaragara kandi bufatika kandi bwizewe uburyo indege ibasha gucamo. Aho ngaho niho n'ubundi na hano tubibona no ku kibuga cy'indege, nk'uko naho ubona hari yaciwe n'abantu, ishobora kugaragara. Nimba bavuze ngo indege igaragara muri metero 800 muri visibility 800 for cat 1, kuri cat 1 dukoresheje IRS category cyangwa iyo bita instrument landing system, niyo igaragaza icyo gice cya visibility muri izo meters. Decision half ya igaragariraho noneho ni 60 or 60 meters. Iyo twageze kuri cat 2 kuri kategori ya kabiri, kategori 2 tubonamo decision half ya short meters kuri visibility ya 400. Ni ukuvuga ngo ni ibice byapimwe kandi bigaragara. Cyangwa se twagera kuri gatatu ari category 3A, ni 0 meters ya decision half ariko ikagira visibility ya 200. Ni uburyo bugaragara neza cyane kandi bwapimwe. Iyo twageze kuri category ya gatatu kuri B na C, na hombi ni kuri 0 meters hombi kuri decision half. Noneho twagera kuri visibility tukabona 50 meters and 0 kuri category B and C. Ubwo ni uburyo bwagiye bugaragara neza cyane muri visibility ariko ikoreshejwe na iriya instrument landing system. Mu buryo bwaratanzwe na ICAO. ICAO ikora icyo twakwita mu cyongereza promulgated 3 categories of instrument landing system based on the capacity to bring aircraft down to specific minimum or flowing table. Nkuko yabigaragaje iriya flowing table yabigaragaje neza cyane. Can only be accomplished by adequately equipped aircraft and qualified pilots. Ibasha guqualifyinga cyangwa mu by'ukuri
by'ukuri icyo nabasha kuvuga kuri bijyanye na ziriya barriers cyangwa se biriya bintu bishobora kuaffectinga aircraft, harimo bimwe twavuzemo, hari ibyo bisimba, hari ibyo twita wind direction, speed and visibility sailing, how far they see ground, uburyo ushobora kuba ureba neza ku kibuga cy'indege, biriya bintu bidahari by'imbogamizi by'amabarriers. Hari icyo bita icing in flight cyangwa water cyangwa snow, hari thunderstorm, hari icyo bita inkuba, lightning or strike, hari icyo bita turbulences, when every time the wind change direction the pilot ask how is speed of wind, umuvuduko w'umuyaga meteorological, uburyo umuvuduko ni gute umuyaga ufite umuvuduko, ese icyerekezo kizima kiri fatika kiri precise ni kihe. Icyo gihe pilot should know that one, if everything's okay, ni uburyo bishobora kugaragaramo neza cyane, kandi iyo navigation equipment nk'iyo ngiyo IRS cyangwa instrument landing system ni kimwe mu buryo wagikoresha bugaragara, kandi indege iyo igiye kulandinga hagomba kuba neza control tower kuri approach control unit bagirana intercommunication, they use intercommunication radio transmitters z'amajwi, it transmits voices for intercommunication term. Ni ukuvuga ngo hari indege imwe, igipimo kimwe twabashije kumenya, indege ya mbere muri kiriya gihe yagaragayemo cyangwa se yatangiye kuba yafata icyerekezo cy'ikirere, kandi kikaba cyari icyerekezo gifatika. Iyo ndege nababwiye ko yagaragaye mu 1903 itariki 17 z'ukwa 12, ikaba yaragaragariye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo ndege ikaba bwose yari indege yarekuraga umwotsi cyane, nizo bita propeller engine, zagiraga umwotsi mwinshi cyane. Ariko ubu kubera ko isi igenda irushaho gutera imbere, hagenda habaho impinduka, ntabwo izo ndege zikibasha kugaragara mu kirere kuko hari byinshi zagiye zangizamo, habamo za vapors nyinshi cyangwa icyo twita vapeur mu kirere, zangiza ikirere. Nawe twaciye mu ijambo rero, ese kugira ngo indege iguruke inywa iki? Tuzi ko imodoka kugira igende bisaba essence, kugira ngo ibashe kuva hiri igende tuzi ko inywa essence, hanyuma indege yo byaba bigenda bite kugira tubone ihagurutse? Indege ni ukuvuga ngo imodoka nk'uko tuzi ko idafite essence ihagije, niyo yagenda ishobora kugera igihe irangiza ibirometero byayo igahagarara. Ni ukuvuga nibwo buryo nabivugamo wenda, ariko indege yo ifata benzine ni uburyo buyifasha, ni bimwe muri liquids cyangwa se za calibre zifasha kugira ngo ibe yakora urugendo. Ni ukuvuga ngo itabonye iyo benzine ntabwo igenda, just ni ukuvuga ngo icyo gihe hagomba kuba hari iyo benzine ihagije, kandi mu kugenda kwayo bakayirinda, bakagerageza kumenya air temperature. It's the temperature of the aircraft. It's good to tell a pilot the temperature is how is, kumenya temperature igomba kuifite. Icyo bita weather to forecast, to mean to show the past. Very important to ask airport. Of course, the pilot has telling how is the conditions of aircraft. We have to know terminal forecast, information for aircraft department. Ibyo bintu ni ibintu tugomba kuba turi informed, tubizi, na pilot agomba kuba bizi.
control towers kuri kuko iminara kureba si igiye he iturutse irahagenda urugendo Air rungana Traffic iki. Control Agency igomba kuba izi ibyo bintu byose bijyanye n'urugendo, ni ukuvuga ngo igihe distance from aircraft kugera kuri airport hagomba kubamo nka 360 kilometers. Pilot can see what is but nk'urugero nka radar igomba kuba important cyane when you want to take off or to landing. Ukomeje utaragira kuri runway cyangwa kuri touching down, hari ibyo twita touching down igihe kuri airport. Habaho utuntu dushushanyije nk'uko ubona ku mihanda route ziri gurujone cyangwa se kuma ibyo twita mu kinyarwanda kaburimbo. Turiya couloir turimo tugaragaza kuri touching down ahantu igomba kunyura when it can encompass. Obviously. Wari ukomeje no ku kintu kijyanye na radari. Ese radari abantu bajya bazumva bikabayobera cyangwa se bakazumva ku buryo butandukanye. Ese radari wadusobanurira se imaze iki? Radari ni iki? Ifasha iki noneho mu kintu kijyanye n'indege? Se dusobanura kuri radari icyo ari cyo kuntu biba bimeze. Radari igira ibyo twita tugomba kumenya ko radari yerekana za main tools cyangwa bimwe mu bikoresho cyangwa ni bimwe mu bikoresho aba traffic controllers bagomba gukoresha when radars bagira icyo bita communications cyangwa intercommunications. Nahoze mbabwira kare, ni ukuvuga ngo mu cyongereza nibyo twavuga ngo you learn that the main tools used by traffic controllers to do their work where radars and communications. You will now learn more about radars. Then after that's the word radar is an acronym that comes from expressions radio detection and ranging. It was invented many decades ago and self-development during World War II. Since then, radar technologies has improved considerably, but the basic principles of aero system still apply today. Radars detects the presence of objective and displays its positions in relation its antenna. Kuvuga ngo antenna mu by'ukuri ifasha radars kuba neza yagira na visibility na amasinyare kugira sinyare hamwe n'umupilot utwaye indege. Ese ubwo radar zaba zirimo nk'amoko angaho ngubwo umuntu aziroye? No kuvuga ngo ikintu twita primary radars. No kuvuga ngo hari two types of radars cyangwa ibyiciro bibiri bya radars. Hari primary radars and secondary radars. Mu by'ukuri izo radars ni bimwe mu bice bibiri bifatika kandi bigaragara kandi by'ingenzi ku ba controllers. No kuvuga ngo iyo zihari, no kuvuga ngo the controller can use this information to monitor the position in relation to other aircraft, to obstacles, and to predetermine flight path like airways. No kuvuga ngo icyo gihe primary radars igaragara ko ari radio transmitter that emits signals throughout rotating antenna. No kuvuga ngo ijyana sinyare kuri iri antenna, noneho antenna no it traveling airspace until the hits an object. Well, your part of the signals will be reflected back to antenna. No kuvuga iyo metallic objects like aircraft provides a better learning than now metallic objects. Well, no kuvuga ngo iyo niyo habaho the LAN signal will be displayed on the flat screen providing two dimensions map of the airspaces and swept by the signals. Yes. Mbere rero yo gukomeza reka tutere n'akajisho noneho ku butumwa bw'abantu barimo bakurikira kino kiganiro. Uyu nguyu ndamubona ni Hakizimana François, ndabona no mu Burundi muri Ngozi. Yagize ati ni umunyarwanda uri muri Ngozi, ati ndabishimiye cyane rero kino kiganiro
cyanshimishije cyane ariko hari akabazo nagira ngo munsobanurire. Murabona iyo indege iyo irimo, ariko ndi kubona ubutumwa burimo burataruka ni bwinshi cyane kubera ikiganiro ndi kubona bakishimiye. Ati iyo indege rero irimo iguruka usanga hari igihe ubona yageze hejuru cyane ukabona yabaye nk'akanyoni. Ubwo ngo arimo aravuga ngo munsobanurire ku moko y'indege, mumbwire n'ahantu yaba atandukaniye na kajugujugu cyangwa se helicopter. Reka tubanze dusubize icyuyu nguyu hanyuma turakomeza dusoma n'ubundi. Amoko y'indege yo ni menshi, wenda tuvuge ku yo menyereyeho gusa bitandukaniye ku ngano, ariko amoko y'indege yo ni menshi. Iyo tubona indege twumvamo izo bita za Air French, za Jupiter, Ethiopian, ni nyinshi. Hari zo za kera zo twitaga Boeing 747. Ayo ni amoko yagiye ariko abahite mu bihe byashize. Ayo ntabwo akiriho, ndibaza ko kugeza n'ubu ngubu ntabwo turafata igice gihagije cyo kuba yose yasimburwa. Hari make yagiye agaragara, ariko harimo abafite ubunararibonye babizobereyemo cyane nabo mu buryo bwo kugaragaza izo ndege ziba zitagikoreshwa kandi zarigeze kugaragara nk'izo zateraga imyotsi myinshi zikangiza ikirere. Ni n'ibintu abaturage bashimye cyane kuko hari bimwe byangirikaga bikamera nka za nganda tujya twumva. Icyo nicyo navugaho. Gusa amoko yo ni menshi cyane. Hari izo bitaga za propeller engine, izo zose ni ubwoko bw'indege ariko bufite moteri zitandukanye kandi zigira uko zikora. Nanjye ngeze aho ngaho se nagira akabazo, nk'indege buriya yabitwara nk'abantu bangana iki, cyangwa se nka helicopter kugira ngo igende uvuge ngo iruzuye, umubare w'abantu uruzuye, ubwo yaba itwara nk'abantu bangana iki? Uvuge wenda nk'indege nini yaba umubare w'abantu yaba itwara, n'undi mubare wenda w'abantu nk'intoya yaba itwara. Hari icyo bita air operations, cyangwa se icyo bita minister infrastructure should know that aircraft is ready to transport how much the people will or travelers. It should know, and also exactly. Normally RCAA, which what we call Rwanda Civil Aviation Authority, should give the license for any company which has already fabricated aircraft, according to its capacity. Helicopter, according its capacity and their prices, sitting price. That's what I have according. For example, I want to ask you the total number of the biggest the aircraft can support. Totally, I don't know well, but aircraft it can't be over 200. Not yet. Till now we have the fixed number of approximately 5,000 for those bigger, larger aircraft. Hano rero ndi kubona ubundi butumwa aha ngaha. Uyu nguyu bamwita niko nagize Auguste, aherereye muri Kayonza. Aragira ati ibiganiro byanyu byanyuze cyane, nagira ngo mumbwire nimero za telefone
nimero za telefone rero ahangaha wenda nk'iyanjye ahangaha kuri Philosophy TV ni 0782 34 ubwo n'uyu mutumirwa nawe yabaha nk'ize. Njyewe nakunze gukoresha umurongo utagoranye cyane kuko nabonye abantu benshi kubaha umurongo ugafata igihe wandukura cyangwa ubroka kubera imibare myinshi itandukanye bitera ikibazo n'impungenge. Bamwe bakibaza se kuki akoresha imibare ijya gusa. Umurongo wanjye nk'ubu rwose ntabwo goye cyane, urimo iminani yisubiramo ni 079895555573 cyangwa se kuyo nkunze gukoresha iyo mu kazi aho mbasha no kwakira ibitekerezo bihagije ni 078895555573. Ndumva rero yasubijwe, ubwo turaza kuzisubiramo tunasoza, ariko ndi kubona hari ikindi kibazo ndimo mbona ahangaha. Umukunzi wacu yanditse agira ati mbese uyu nguyu bamwita niyo mufasha Ariete, yagize ati ese noneho indege kugira ngo ihaguruke itwarwa n'abadrive bangahe? Ese mwadusobanurira. Indege ntabwo itwarwa n'aba pilots benshi, not drivers. Tuvuze drivers dushaka gufokasinga kuri cars cyangwa vehicles zigenda mu mihanda, ubundi ni aba pilot. Kuvuga ngo mu by'ukuri indege ishobora kuba iteganyije abo bita aba hotels bahagije byibuze approximately 6 or 5, kuko umwe habaho gukorana, habaho gusimburanwa, habaho bamwe bashiftinga bakaba bafatamo akaruhuko in their rooms, habaho no kuvuga ngo icyo bita aba pilots. Pilot aba ari umwe ariko hari umwe bakorana bagirana intercommunication umufasha kuri visibility. Hari ikintu twita ILS before to landing cyangwa ni before the ground lands cyangwa ground landing y'indege, habaho ikintu bita intercommunication. Ntabwo ari pilot gusa wenyine uyifasha, ni pilot, between pilot and the traffic control agencies within n'umufasha uba hafi ye, uba hafi ye. Hari icyo kintu twita aids cyangwa support cyangwa no kuvuga ngo ngewe mbaye ijisho rya mugenzi wanjye, ntabwo ari ukuvuga ko aba atagerageza ngo abyirebere neza, ariko hari inyongera y'ubufatanye. Tujya tuvuga mu Kinyarwanda ko umutumwe utigira inama. Nubwo buryo habaho gukorana, gufatikanya, kuko ntabwo indege yajya gukontororwa kuri radar na control tower nawe nta wundi uri hafi ye, cyangwa se ngo byose abe yabikemura wenyine, kandi byose bisaba burya bafatikanye kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Hakabaho mu by'ukuri gufatikanya, akamenya nimba indege njye nyitwaye hari attitude ingana iki, attitude given by control tower is called closing attitude, icyo akaba akizi. Hakabaho icyo bita also aircraft controller tell pilot to go stealth lateral
The car are on the runway are also called obstacles. Noise hari kimwe twavuze, ntabwo ibyo bintu umupilot azajya kubirebesha iris ye gusa agire iyo visibility na intercommunication. Hari undi wasigaye bagafatanya muri control radars n'abandi bari hafi. Hagomba kubaho ikintu bita gufatikanya intercommunication ikabaho by using those radio transmitters of voice. Hari akamenya se ahantu nta noise ihari, nta big sounds ihari, big sounds or of aircraft. It can cause a negative impact to people or passengers. Ibyo byose bakabimenya. Muri make ni ukuvuga ngo icyo kintu kikaba ari ikintu kigaragara neza ko cyafasha urwo rugendo ro kuva ku ndege iva aho iturutse igera aho igomba kugera without collision. Mu gusoza rero hari nk'ibibazo bibiri nakubaza kugira ngo ndi kubona n'iminota nayo irimo yihuta kugira ngo izindi porogaramu nazo zibashe gukora neza. Ndi kubona iminota irimo igenda. Ese ku makuru tumaze igihe twumva ngo hari indege yo muri Kenya iherutse kugwa muri Sudani hanyuma biteza ikibazo. Ese ni gute umuntu yakwirinda noneho impanuka z'indege mu gihe zigeze mu kirere? Umuntu yabigenza ate kugira ngo yirinde izo accidents zikunda kubera mu kirere z'indege? Murakoze cyane mumbajije ikibazo cyiza rwose. Iki kibazo ni bake bakibajije, ntabwo nigeze numva ikibazo nk'icyo gihe cyo abo nabajijwe ibibazo yabakubaza se indege igira amapine angahe, ngo se indege ngo itwarwa n'umugore gusa cyangwa n'umugabo. Ariko mu by'ukuri ibintu bijyanye n'impanuka z'indege ni ibintu bwose abantu benshi badakunda kwibaza kandi ari byo bintu bikunze kugaragara kuri iyi si. Ibintu by'indege, icyogajuru, ibintu byinshi bikorera mu kirere habaho ikintu bita incidents cyangwa se emergency cyangwa accident kuko passengers ndetse no ku pilots. Ndetse ikibazo kikabaho cyane iyo habaye icyo bita collision. Collision ni uburyo indege zishobora kugonganira mu kirere, hakabaho inkomane ahantu cyane cyane ahantu twumva ngo imikuku hano ku isi ibaho iyo ahantu imodoka zinyura zikaba zateza impanuka. Ariko mu by'ukuri no mu kirere burya ahantu ugera ukamera indege igasa nkaho ihungabanyeho gato, aho ngaho hashobora kubaho collision. Impanuka rero zigiye zihari cyane cyane, hari zijya ziboneka ukabona nk'indege yaturutse mu gihugu runaka ahantu runaka ikagwa, kumva habayeho chance ariko wenda kwitagwa mu mazi cyangwa se kuba itagwa ngo izimire bakabona n'uwaguyemo. Ariko kenshi hari n'igihe igwa ku nkombe. Iyo ni chance or the knowledge of pilots or pilots knowledge accordingly. Ariko ntabwo bikunze kubaho muri cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uzasanga bose ari abantu bafite ubunararibonye ibyo bintu babirwanya bakabishobora, ndetse n'abantu b'abahanga nabo mu Burusiya ni henshi cyane, mu Buyapani, za Korea, n'abantu bafite tekinike cyane, n'abantu nabo tugerageza gushyira kuri tight ikomeye kuko bafite bafite akamaro ko kugira ngo iyo mpanuka bayirinde banazigabanye. Nanone rero dusoza, ese ujya kubona ngo indege irahagurutse igeze mu kirere nta kintu kiyifasha ese ni gute noneho indege ihaguruka? Ni izihe mbaraga zituma ihaguruka? Ni n'izihe mbaraga zituma imanuka gake gake ikagera ku itaka idahanutse nk'ibuye nk'uko tuzi rijya rihanuka? Urakoze cyane. Icyo kintu na kare nashatse kukivugamo hagati tutaragira limitation y'iki kiganiro cyangwa iyi interviewing mugejejeho. Mu by'ukuri indege ishobora kuruka cyangwa gufata ikirere bitewe n'umuvuduko yakuye hasi ndetse n'icyerekezo cy'umuyaga aricyo twita wind direction. Ariho hakoreshwa ziriya za instrument for take off cyangwa se kuguruka, arizo ziriya twabonye za
za GPS cyangwa se Zikoresha ama- za VOR ni nyinshi cyane zigaragara ko yegereye guhaguruka cyangwa se kuba yagwa. Harimo za DB arizo tujya twita no direction beacons, kumenya amerekezo y'umuyaga ni similar often serve approach and route functions. Aho ngaho rwose ni uburyo bugaragara. Hari n'igihe yageze mu kirere hakaba twamenya ko hakwiye hariya gukoreshwa global satellite navigation system, ariyo twita mu magambo y'impine GNSS approach. Relatively new system is gaining worldwide acceptance and no precision as precision approach. It has the advantage of not relying on a ground-based navigation. Ibyo ni ibintu bigaragara cyane mu by'ukuri, nawe wakagombye guhora wibazaho ati se ni ukubera iki icyo gihe haba iyo emitted by a number of satellites to determine the three-dimensional position of the aircraft. Of the aircraft. The information can be used to conduct approach with a minimum capable to those provided by VOR need be RCS cyangwa se icyo bita instrument learning system. Okay, thank you. Hanyuma nk'imbaraga zatuma idahanuka nk'ibuye uko rihanuka rituruka mu kirere, ubwo ngubwo umuntu ni nk'izihe ubwo yakumva zituma idahanuka nk'ibuye indege zituma imanuka gake gake? Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri habaho ingufu. Ikirere buriya nacyo ibintu byagezemo ntabwo ari ibintu bipfa guhuha n'umuyaga. Niyo gifite position yo kugwa biterwa ni icyerekezo giherereyemo ndetse bitewe na force de pesanteur y'isi cyangwa se rukuruzi y'isi. Kuko hari na cano cyangwa se orbit indege zigeramo ngire ngo ikaba itakibasha gukontororwa na ya rukuruzi y'isi, ugasanga irazimiye. Mbo nshuti rero ikiganiro kuri no Philosophy TV, aha niho tugisubikiye. Nakagaruka rero kuko ni byinshi cyane umuntu yakavuze kuri bino bijyanye n'indege. Nakagaruka rero kubera ko umwanya ubaye mutoya, ndi kubona izindi porogaramu za TV nazo zigezweho, hagiye kujyamo ibindi biganiro. Ubwo rero ndumva twasoza, ariko nimero za telefone buriya umuntu yakongera akazibibutsa. Nta kibazo. Mperero ko yanjye wenda nko mu gikari, ariko ni nawe kuri TV tugomba gukoresha. Ubwo ni iyanjye ni 078 22 34 79. Mbere yuko nyisubiramo hari akantu nari nibagiye gato. Nibutse ko hari aka agence de voyage cyangwa se icyo bita air ticketing agencies turi gutegura hano hafi muri Rubavu, ndetse no na za Kibuye, ahantu ni uburyo bwa creating tundi twa innovation. Ariko kuri ticketing byari bisanzwe hakabaho akantu gato twakongeraho no mu buryo bwo kugira ngo turusheho kuba ba rwiyemezamirimo mu bijyanye n'ingendo z'ikirere. Aho ngaho naho mu gihe kiri imbere tuzabagezaho email ifatika, email address mwajya mutwandikiraho, tukaba twajya tunagirana n'ikiganiro ndetse tugafatikanyiriza hamwe uburyo bwo kuganira ese ni gute habaho gucreatinga neza akajansi keza, ndetse tugakorana n'abandi bafite ubunararibonye b'inzobere kuva kera mu bintu bijyanye na air ticketing agencies, ndetse babitwemereye ndetse na twabona n'uburenganzira buturutse muri RCA na ICAO like as International Civil Aviation Organization, niyo twita ICAO, nayo itanga icyo bita certificate. Ibyo ngibyo ni ibintu turi gutegura, ariko ntabwo birajya mu bikorwa, bizaterwa n'uburenganzira tuzahabwa na ba nyirabyo n'ababishinzwe.
n'ubwo gutyo noneho telefone yanjye nakongera kwisubiramo ni 0785355353. Murakoze kandi ndashimiye umunsi mwiza mufatikanye mwagiranye natwe. Rero Jacques, rero reka tube tugushimiye, urakoze cyane muri kino kiganiro. Twabibutsa ko intego y'iki kiganiro ari ukumenya ibintu byose, ukamenya impamvu bibaho, ukareba ese ibi kuki byabayeho. Umuntu rero agomba kumenya byose, ni mpamvu kino kiganiro cyitwa ino bayita TV, izina ryo bwite ni Philosophy TV. Kuvuga ngo philosophy ni ukureba ibintu muri rusange, hanyuma ukamenya kubyitekerezaho, ukareba impamvu byabayeho, ukareba uko bimeze, ukareba n'icyo bizabyara mu minsi iri imbere. Ubwo rero ni ukuvuga ngo intego y'iki kiganiro igamije gukangura abantu muri rusange kugira ngo babashe gutekereza kure, nta kintu na kimwe basize inyuma, haba ikinini n'igito bakagitekerezaho, bakareba background cyangwa se n'amavuko impamvu cyabayeho, hanyuma bakabasha kukimenya nyirizina, akareba n'akamaro cyabagira mu minsi iri imbere. Nge rero wari muri iki kiganiro niwe mutumirwa twamutumiye, akaba yitwa Jacques, watoranijwe Jacques ku buhanga bw'ibyuma. nawe ndimo ndamubonaho arimo arabitekinika kugira ngo bibashe kutugeraho neza. Hakurya hariya rwose ndimo ndamubona rwose, nawe ubuhanga bw'ibyuma ndabona abumereye nabi kugira ngo aya mashusho n'amajwi bibashe kubageraho biri stereo, bizana nta kintu kirimo gisigara. Njyewe rero ni Steven Matovu, mukomeze kandi mugubwe neza, ndabashimiye cyane.